Apera abafana babo bari bamaze igihe bababaye batishimiye abakinnyi bafite batishimiye urwego rw'imikino y'ikipe yabo bari bakumbuye rero ibyo byishimo rwose byo kongera kubona abakinnyi b'abanyamahanga bafite karite zitandukanye n'iz'abanyarwanda n'ubwa mbere mu mateka ya Rayon Sports baguza abakinnyi bari kuri urwego rero abakinnyi b'abanyarwanda bari bamaze igihe nakubwiye baratese amavubi mu mazi abiri navuze amavubi abaho nk'ikipe y'imfubyi ubuyobozi kivugirwa ninjye uri mu kuvuza y'abahanda avuga ati nyamara abanyamahanga mugize barindwi ni benshi ikaze kuri Connection TV nizere ko umeze neza we udukurikira aho uri hose uyu munsi ni Fire Hasta El Fuego ndi kumwe na Denis Mutangazaji umwe mu basesenguzi bakomeye cyane muri ruhago hano mu Rwanda bamaze igihe kinini cyane cyo nk'ibisanzwe nitwa Jado Max kuri mikoro ya mbere inyuma yanjye hari umusore twegeranye umunsi nanze kujya muri kamera yitwa Olivier Shyaka yitiranwa na Olivier Shyaka ukina basket ariko we nta lance fra nimwe yatsinda anyway Mutangazaji Abale. Mzuri sana, umedutesi? Sawa. Wamega pira keza. Nako ku Rwanda. Usige ufana mukura. Ai kareka. Na chipe mfana. Ikintu ngo cy'ubururu cyonyine gufasha niyo mikro. Nibwo bwa. Oyo ugomba kubifata ntari bi. Ugomba gufata ubururu. Uramuhote mwana mama. Muni ngo nta mwenda w'ubururu n'umweru ugira. Nta ubururu ugira iwawe. Kareka. Yambaye sandari. Zadidas z'umweru n'umukara ipantaro n'umukara na Adidas ikintu cyo nyine yisazanamo ni ikintu cyitwa umuhondo urimo agakara gatoya ubwo ni ntago bisobanura mukura wenda wasanga bisobanura Borussia Dortmund sho usanga ari nawe wantunguye nawe waje ariko wenda kwa nanjye ariko niko nambaye igusagiye ipantaro yose ni jone n'ibara yose na jone ingofero urayibona gusa ni byenda gusa nge nawe wagira ngo umunsi twumvikanye kwambara anyway amakuru y'iminsi. Chance wa Max. Tuherukana urwaye warakize umeze neza. Ameze neza muri Messi rwose. Hallelujah mena. Ndashima Allah. Aha, turi ku itariki ntavuze ukwezi kuno kwa 7 umwaka wa 2023. Nyibutsa. Ni ryari APR iheruka gukinisha abanyamahanga? Yari mu kwezi yari 2012. 2012. Ukurikije icyo gihe ukaza kakanya abafana ba APR nk'umuntu ukunda kuganira nabo uyeze ubaba hafi ugakoraga ikiganiro of course cya APR wumvaga buri munsi wakubwira turashaka abanyamahanga turashaka abanyamahanga ni ibintu wumvaga babivuga ukumva bishatse kuvuga iki ku banyarwanda barimo barakina kuri icyo gihe APR abafana babo bari bamaze igihe bababaye ubona batishimiye rwose batishimiye abakinnyi bafite batishimiye urwego rw'imikino y'ikipe yabo kubera uburyo bari baramenyereye ikipe mu myaka yari yatambutse imbere ya 2011 2010 bakomeye mu karere nta kintu ni kimwe kitababazaga kuko babonaga urwego rwabo n'akarere bigatangiye kubasiga mu rwego rw'Afurika ntago bahaburaga ikipe ngo bagende bayihabye nk'uko kera bazikubitaga umunani bari bakumbuye rero ibyo byishimo rwose byo kongera kubona abakinnyi b'abanyamahanga bafite karite zitandukanye n'iz'abanyarwanda n'abanyarwanda ntibari babi ariko ikibazo babonaga barisigaye bariteteshe cyane uvuze ko abakinnyi bitetesheje b'abanyarwanda bishatse kuvuga iki ubundi ntabwo umuntu akwiriye guteta ariko bo bumvaga agasongero kabo barakagezeho bageze kuri apoje byarakunze barageze iyo bajya ukabona ntabwo umukinnyi ashaka gukora PFL avuga ngo ndenze aho umwaka ushize nari mbuko nari meze ahubwo umwaka ushize ugasanga ahubwo arasubira inyuma agashaka ikipe ikomeza kuyiba ariko we nta kintu arimo kuyiha ukurikije APR muri icyo gihe itari ifite abanyamahanga kuva muri 2012 kugeza 2023 dusoza sezo harimo ibikombe birenze bitanu yatwaye cyane bitandatu niyo mbyibuka neza umubare woreka nkureke ko yatwaye ibikombe ariko yangana n'ikipe zifite abanyamahanga wavuga ko APR yenderaga ku banyamahanga cyangwa ifite izina ryayo risanzwe n'ubundi izina rya isunika na mikoro ifite n'ubuyobozi ifite urumva bigakubitaho n'urwego rw'amakipe tuba dufite nayo ntabwo yimanikaga cyane kuko yavuga ati bari umukire iryo umukire azarya nawe ugerageje kugera kuri muwayene nihurira rero urumva niba umukire aryaga inyama nawe uravuga ati kampayika intoryi
ibyo tuzabwiye ati twariye ku isani imwe nari isake ntawe ubyo kugahene uvuga ati nanjye gahene nagatotoye gutyo rero niko amakipe yose ntago yimanikaga ngo agiye ku rwego rutrwa APR ayisumbye ayitsinde ayinesha bayitinyaga ibyo ni byatumye APR itinda muri gahunda ya Kanyarwanda itari imbere kitaratangaga umusaruro hanze y'u Rwanda yabitinzemo cyane nayo wenda guhindura politike byaratinze ariko byatewe na COVID bagombaga bazanaga Jacque Tuyisenge bari bafite projet yo guhita bahindura bakabajya ku rwego rw'abanyamahanga ariko hazamo COVID hazamo n'utundi tubazo ariko baravuga ati reka turebe ariko noneho ubu bafashe decision bavuga ati turabazanye kandi ntago baguze ingwiza murongo baguze abakinnyi dufate ikipe ya APR Football Club kutazana abanyamahanga mu myaka 11 ishize ntago byasubije inyuma championnat y'u Rwanda byasubije inyuma kwa bakinyi ntago ikipe zongeye kushaka kuzana some kandi championnat y'u Rwanda gusubira inyuma nuko nta kipe nimwe zo mu karere na rutwara sekafu byatuguraga none no gusohoka mu Rwanda muzamahanga nta kintu yimwe ikipe twayugindega tubona tugiye gukora uretse Lyon Sport yabigeregeje muri imwe ariko igarukira senyuka ariko ubu nayo iragaragara ko yagarutse yazutse n'ubwa mbere mu mateka ya Lyon Sport baguza abakinnyi bari kuri rwego APR Lyon Sport zose ziri ku isoko zaguza abakinnyi beza esereye ubundi sigurike isanzwe igura cyangwa ahubwo nuko ari mu murindi wuko na APR yazanye abanyamahanga ubwo bwa APR uko yazanye abanyamahanga bakomeye ubu ari APR na Lyon Sport ni ikipe ku isoko twavuga ko yaryinjiyemo neza kuko APR yarabiteguye Lyon Sport nayo irabitegura twavuga ko arinde wateguye neza akagura neza zombi giye nkubwira ko zose zaguze neza nda aba APR nago bazwi mu karere ntitubazi nk'abakinnyi bakina nk'uko Lyon Sport yagiye mu karere ariko nabakinnyi kuri CV ubona wicara ukavuga ati vraiment uyu mukinnyi muzanye afite qualité azamura ku rwego rw'umupira mu Rwanda abakinnyi b'abanyarwanda rero bageze aho batagiteteshwa twitege ko baza kumenya ubwenge bagakora kuri APR na Rayon mukaya turazogaruka kuri transfer imwe kuri imwe kuri APR na Rayon turabigarukaho ariko se ku bakinnyi b'abanyarwanda bari bari muri Rayon Sport bari bari muri APR cyangwa se n'izindi kipe nibiba bibi kuri we cyangwa ahubwo ni igihe cyanyu cyo kugira ngo bakore bagaragaze icyo bazi Max iyo ugeze mu ishuri urumva ry'abantu bazi ururimi kukurusha urumva uricara ugatuza ukika ariko nawe umaze kurumenya nawe werekana ko rwose warumenye nanuciye uhotera n'ibyatsi ugenda ubivuga rero abakinnyi b'abanyarwanda barimo maze igihe nakubwiye baratese bagira ngo baze umupira none haje ba master mu mupira ubu nabo bagiye gutangira kwiga bazamura urwego rwabo rw'umupira bimanike na uzavamo ari muzima azaba ari muzima urugero kera umupira ugihari Nyerenda ntabwo atsindaga ibitego kurusha Crispo Victor Nyerenda we na Chikwepo Musowe Crispo yarazaga simbe 5 minutes icya Crispo twa tukibonyemo Sebanani Manuel Crispo umuhanzi Haruna Niyonzima yavuye muri Crispo ari mu bench arazabuza mu bigugu bya Pera arahatana mpaka ba titrade bagira bamwita Fabregas abandi bamwita abazina wa soka agira amazina urumva ku buryo yahuraga na Mazembe irimo no mu gusore wagiye muri Arsenal bikaza kwanga Mputu Trezor bakasuzanya akabwira tufite karite nk'iyanjye ayazamuye urwego Miga kicaza Bagore Johnson urumva kubera iki yashyizemo ubushake urumva ubwo rero bagiye gushyiramo ubushake uzabuteta n'inubwa zarya umuyaga udasabishobora azagendana na APR Football na Rio cyangwa APR Football Club ku banyamahanga dufite amazina mu kanya urutangiye kuvuga ba Johnson Bagore vuga ba Victor Nyilenda ba Chikwepo Musowea urebye abakinnyi APR yasinyishije ba Victor Mbaoma abakinnyi nka ba Esongwe Bomel umuzamu Pavel Nzira nyine urebye abanyamahanga haranavugwa Shaibub urebye amazina y'abanyamahanga APR sinyishije ukanareba amazina y'abanyamahanga APR atandukanye nabo muri 2012 n'igihe yari imaze ibafite ubu nibigarutsemo neza cyangwa isa nkibanje kwigiza ikibugo uko kimeze yagarukiye hejuru cyane yazije hejuru kandi yajije gukosora muri abo bakinyovuze Pavel n'umunyeza mu kipe ya Congo Brazzaville T
titiriri kapiteni urumva banga umudefenseri umulaxi defenseri umuhanga cyane n'umudefenseri wabonye muri cane umuhanga yari kapiteni w'ikipe y'Uganda Cameroon muri cane 2021 urumva ntaga ari umunyeze uje kutse ibigori handi Kigali wa mugani w'umutoza Masudi urumva hakaza Dani Tadeo Luanga Tadeo Luanga ariko amazi y'umuhanga cyane engineer ese ni engineer bisanzwe cyangwa mu mashuri hey yarize amabitabo yarabikandagira eh ni kibuga karahonyora nawe nacyo gikoraho unagiye no muri munyamukandagira urumva ko agiye gukandagiza ibitabo byo hano hose engineer nubwo abantu bose musuzugura amenye njye mbibabwira nkabagira kumwebwe muzu by'umupira uwitwa Bagore Johnson yagiye muri Vita Club abumwanya wo gukina amara y'imyaka amwe n'igice apera mugaruka bavuga ati yarashize siwa undi watarako Bagore araje ahesha apera igikombe apera irukanya abanyamahanga Bagore aragenda agaruka muri Rayon Sport ahesha igikombe akunguka kuze niko kaba kazi cyo gukora urumva igihe cyose gahora garyoshimo gase uya ari ibyanga ariko ku mukinyi w'umuganda ubundi na travail bagira na discipline no kurya gahunga kabo na matoke yabo ntago wamukoraho ntago yazanga hushe umupira kabisa kuko biragaragara ko aje kurongera kuzubiza izina rye kugiye kandi mu gihe cyose apere gitunga abagande abagande nta mugande w'umuswa yigeze utunga yatunze bitwa ba Filipo Sozi yatunze bitwa ba Mubiru Hassan yatunze bitwa ba Tabu Abubakar yatunze Gonzaga yatunze abagande bose ba Manfred Kizito urumva ba Odoch James Odoch ba Vincent Kayizi ntanumwe bashaka ukero nanumwe utara uhamyaga bitwa ba ni bari benshi wa muno hako ubundi ukoresha iki kugira ngo ibintu byose byibuke uyu mutwe wanjye nta byeri nyinshi zibamo nawe urabizi ko tatubeshye ni imana ni wowe urukiri kutubwira you mean zan like ubona kugiraga nabona unigeze kuri picu dikasere ni wane Kigali waruhari mwiza mu championa wari mwiza ikipe y'igugu y'u Burundi ntamba ku rugamba kuri Shibubu ni umukinyi wakinye muri Simba ni umukinyi uvuye muri Iraq ni umukinyi w'ikipe nationale ya Sudan ubwo nago mvuze ko Picho nani umukinyi w'ikipe nationale ya Burundi ari engineer Tadeo nawe ni umukinyi w'ikipe ya Uganda hakaza kuri Apam winga machachali ushobora gukina kuri winga zose akaba yaba n'umwataka ni umukinyi ukina muri ikipe ya mbere ya Cameroon fata umukinyi lokali wa Cameroon na n'abakinyi Cameroon ifite bakamuhamagara akaba ari muri list ari umuroko akajya mu ikipe nkuru mu gihe twitwa tumaze iminsi dufite kabiri zanga ngo witwa Onana Usombe utajya uhamagara iwabo niba muzi ahuse niba zamumenyera bazamara batangiye kumenya nyine ka tuzebe nibyo azabikora muri Simba none ukajya kuri Victor Mbaoma Mauma mwataka wamagaye muri Super Eagles sha ntago wambwira ngo aje kotsa ibigori Kigali aje kureba Fireni yari mu ikipe imwe na ba Samuel Chukwueze imagine kuba uhamagaye uje gukina muri APR usanzwe ukina n'abakinnyi Samuel Chukwueze ukina muri Villarreal muri Espagne Audigaro ukurikije kwa APR imeze wibagiwe ariko na Dani Ndikumana Dani ariko wekera mu Rwanda ubwo ariko Ndikumana Dani ishurongi barimo baramuririmba we ngo nuwitwa Shaibu Shaibubu wamenye Shaibubu bakina ntandi niba waramubonye ukuna kintu Shaibubu ni umukinyi w'umutekinisi yagiye kongera kutwibutsa abakinyi b'abatekinisi nka batayita Simulama babaye muri PR uramubona touch line yarashora baro nk'umuntu ukomeye hari umukinyi muri Kongo uramwibuka wadutsinze igitego muri cyane kare kwa ramwitiye ni umuntu hano cha uriya buryo aturunaga Mediane chikanje ntago niko Shaibu bagiye guturuna Mediane ya pe ni kameze none nahura na ruboneka agahura na Picu yana amavuta bizameze neza cyane umuntu rero yakoze liste hano akora 11 babanzamo kanyigure bumbwire niba nubanyereka nanjye nabipangiye wabipangiye okay abandi narigize ngo unkosorere umubwire uti uwo muntu Jado Max yakoze nabi yakoze liste nabi wapanga liste ya APR gute nayipanga kuko abanyamahanga bagiye kuba barindwi tuvuge wenda imbere mu gihugu tuvuge shampiyona mu gihugu babaye barindwi mvuga ngo APR ukuntu izajya ibikina nkizamu Pavel
Pavel Nzira umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville azaba hari Pavel Nzira ku ruhande rumwe Ombolenga Fitina ko abantu batamwemera ngo barareze iyo nibabireke yari yakinaga mu ikipe z'abantu ba ntawe umukosora zakina n'abagabo ayo icumi pili biri bamubwira ati urimo tubuza amafaranga hano twaje gupagaza twaje kureba santere byawe bijya ikabuga santere zipima ibibanza ibibanza bate wajyaho ni kilometero ari mu gupimisha bya bintu byakera mu cyaro twateraga intambwe kugira ngo menye ngo muhate ndagushira ibintu by'umuhate ariko aha hakaza Claude niyo mugabo cyangwa Kiritsia bizaterwa no kumutoza amahitamo gusa kuri Claude ni point fort yenu ku defanda umwaturo gusa cyo kabiri Nomborenga n'imihate yihwe n'imihate ariko yagomba kuyigabanya ubwo rero Claude cyangwa se Kiritsia umutozo wazahitamo wowe uri ari wowe wahitamo ndi Claude shimwe amini Claude niyo mugabo ako ni mugabo Claude nangi iyo nkoza narize sanga ari umukinnyi mwiza muri open play Christian bara nuko mutabizi ni umukinnyi mwiza kuri kufra gusa kandi apiri mu bakinnyi yazanye harimo abatera za kufra ngo witwa Shaibubu ngo na Victor Mboema niba bicyane na Pam Joseph okay wageze kuri gatatu hagati mu kibuga muri defense rero nyine nakubwiye banga ahari urumva wa mu defense ngweni ngwesi yaragiye nago ngwesi nago yaje witwa banga Defense di ambara numero 14 mu kipe y'igihugu ya Cameroon muri cyane urumva hakaza rero witwa Clément yacyatugwe tunamusengere cyane rwose Clément ari kungara rwaye ubwo turakomeza byose tunabwira abantu yagize ikibazo mu bihaha nago mu mekero byari byiza barimo baravumaga amazi ariko apeli yemeje kumwohereza i Burayi kugira ngo agende yivuze barebe ko rwose agaruka ari muzima ubwo umujyana rero atazaba ataratangira n'abandi shashire Captain Prince Prince agakinana nande agakinana na mwene data ubanga nakubwira banga Mediane rero jewe akungu kanjye gakuze ndacyakemera Mediane ni Tadeo Luanga engineer agakinana na Ruboneka Jean Bosco Pichu sena kwa chini. Ndani ichara simbure. Pichu zaji simbure. Simbure. Wone kana mchini wangu ichara simbure. Pichu. Wewe mezako pichu ya wanza hanze. Agati ya nadani na Tadeo. Umwe muri bazajya yishaka mwanya. Tadeo wangu afite umwanya asinye kubanzamo. Nyine ari bonye nubwo pichu niwe musimbura. Ko ntago ura mwana wacu. Pichu ko nabonye yishimye mu gihe kiboneka najya burumpi. Ko mu Rwanda sa ubwo ntamameza te rusha pichu. Nyine ivyo. Azayibona ko ruboneka murusha. Kumbona harimo gutungurana. None se Irisad, ishara za yinjira masimbura. Ntaga zashigeramo. Yibye ikipe. Yayifatiranye. Irisad ari kaza umupira. Nye ono iyo yose n'uzaguma Bonnerie ari kubari. Cyana rwagwe kugenda kwa Bonnerie muri Al-Ittihad nibyo bifashije Irisad. So ubwo wowe wicaje pitch ubanjemo ruboneka Jean Bosco. Kuri numero 10. Shaibubu. Ako uyu Shaibubu barashaje nawe. Shaibubu ngo murangana. Ako se. Bavutse 1981. Shaibubu aranduta. Eh. Nago twangara ko Shaibubu zigiye akiniye umupira wowe. Eh. Ariko burya ikipe igomba kugira umukinnyi mukuru w'umurida. Igomba kugira Luka Modric. Eh. Luka Modric nubwo ashaje asazanye umupira. Manchester nago bonye ko yasecheje abantu. Ntiyazanye Ivans. Johnny Ivans zabari mu bwugarizi. Nse buriya yaje gukora iki? Yaje kuko ariko yaje kuza experience ya Thiago Silva baramwirukana se urabona ko ayongeramo ingufu ze rero niyo mpamvu natwe Shibuba agomba kuyobora bano bana akabigisha uko umupira bawukina bawukaraga okay uruhande rumwe apam ubwo ni kuri karindwi Joseph Apam ngo akinisha umusongo y'icyayi cyane urundi Dani attaque yanjye Victor Gilbert Mugisha umubanje hanze nta cyane namwanya n'ubusanzwe se yarabanzaga ko kari kubera ko raga yagiye uwitwa Dani wundi ni muntu ki Dani ko abantu bashobora kuba bakeka ko baya cyane cyane sana azi umupira w'umushinga Dani akina ngo hami nk'ami Cedric abantu dushobora kuzabona hami Cedric mushya mu shampiyona y'u Rwanda then imbere ugashyiraho Victor Mbawema iyi kipe ya APR aya umutoza w'umufaransa Thierry Frogel
umutoza yigeze gutoza tupu isa Mazembe ariko muri Mazembe yaragayitse oya bamuteje ibibazo ninde wagira kapiteni w'ikipe ya APR kuko ukuntu imeze bwa yagiye ku nteye ndumwe mu bantu bemera umwimerere wa Karica umuco wa APR nuhinda nibihinda uvuye ngo wazanye inyamaswa uwitwa Ngabo Robert yayoboye abantu yicaye muri stade imyaka n'imyaniko atabanza mu kibuga ari kapiteni kuri bench urumva cyo gihe ndambaraga gitambarura na Michel wagiye yibyimbaga na Michel yego urumva sheruje jango agakibyimba ejo rugwira akakibyimba ntubizi yego ndabyibuka cyane ariko umuntu akaba ari aho ngaho bavuga ati ni he kapiteni uwitwa na Gandelias yarayoboye yose yicaye kuri bench ariko akayiyobora ari kapiteni ibyo rero byacu byo kuvuga ngo twabonye igihangange ngo mugikubite kapiteni ariko uyu munyakameruni amenyere ngo kuba kapiteni ariko ntabwo muri APR yagabanye ubukapiteni kapiteni APR ifite umuco wayo ubu kapiteni uzamugira nk'uko bisanzwe n'umundi ni kapiteni Prince niba APR dali ni Prince kapiteni wungirije bamugira nde mborenga fitine mutazi kuvuga se azi kuvuga ariko nyine azicecekera ariko aza kuma aza gukoresha ibimenyetso none none nyine wabaye kapiteni none se dere ko ngwira umunjye nagira kapiteni wa APR umuntu nzi ko azahora abona umwanya wo kubanzamo umudefense namugira kapiteni ahubwo vice kapiteni nkamugira umunyarwanda muri aba ngaba barimo nkuko uvuze ruboneka cyangwa se ukavuga Clément Kize buragiye niwe nagira kapiteni na burigiye arahari burigiye umurenga nago namushyiramo wa kapiteni kubera ko umuntu utigira inama nago yagira Iranzi yaramubaye ntiyajyaga arwana mu kibuga kabo Iranzi ariko yarwanaga aje no gukiranura bari kurwana cyakoze Iranzi walaye none sinagira ngo ni umuco muri APR ngo vuga kapiteni ari kapiteni urwana ari kaba uramusi si yabaye kapiteni arwana ari umuntu wagutanze mu kibuga wende yabaye kapiteni umuntu wayigutanzemo ni bwa ba kapiteni bishize bagi bakoze igihereri witwa Sugira avuga ati ariko umuntu adusuzuguye baramwangira bazanye bahamanzi kapiteni avuga ati ariko umuntu adusuzuguye Sugira ntiyari avuga ati kapiteni kwa butera Andrew ntabwo umwe mukwiye kuba kapiteni agakomeza kuri benshi ariko atari gatari yigo nyine siko azi umuco iyi ni APR iyi APR urabona ibyo bya champion byo ntabwo genda nabikuba championa reka mbe nyiretse tubaye tugaruke kuri super cup na Rayon Sport tari 12 ejo bundi iyi APR ntabwo bayitandika kuko izakina na Rayon tubaye dushe kuri Rayon turagaruka kuri super cup nta kibazo Rayon Sport FC yasaze yasizoye ikipe byitwa ko ari abanyarwanda ariko ni ba APR y'inyamahanga simbiza ariko zose ni z'abanyarwanda aho harimo hajemo kuba selfish ivuze ngo ngoriyo ni abanyarwanda APR ihitibe yabandi ko era R ivuga Rwanda Rayon Sport 11 wabapanga ifitemo bitwa ba Hakim Bugingo bashyashya ifitemo ba Jonathan Ifunga Ifaso Charles Bare ifitemo Joachim Wojera ko banza tarasinye yarasinye ifitemo Youssef Arab uyu mwana z'umupira barayanye ariko akina umupira wo kwirya ifitemo Kevin Kampamba Kevin Haruna Aruna Musa Majariwa na Serumo Gwari n'umuzamu Simon Tamare ko nkuntu mvise ngo ntukize ngo zirava ngo ni nkuyora amazi umugezamo bayemeye ijuri wa Uganda naga ari ni ikibazo cy'abafana ba Rayo impression imwe ngo ibihagije ngo nta kintu ngo babwire ariko babundi Rayo naga yigeze yirwa n'abanyezamo bagande witwa Kanene Faisal yaraje akajya yitwa bita mbona bita eh bawuteraga gacamo bikaba iyo bitaga mu bicamo kwa eh bita mu bicamo kwa ngo yagwaga boro yagiye okay 11 ba Rayo tu warabapanga rwose kugira ngo tukore balance Rayo yaguze neza yaguze abakinnyi beza kandi ni ikipe izabikomeye tugenze mu izamu nk'uko bwa Tamale Simon mwizamu mwiza w'umugande hakaza Selumogo Ali ubwo umwana wari uwari nyine nawe nabashaka Mucho Didier abashaka uriya rwana urumva hakaza gatatu ganijuru ashobora kwigirayo ubugingo kuko ni perform gutera amasantire mu makufura no mu kwihuta mu gihe undi ubona ari defensive cyane kina umupira w'igiturage kandi Rayon Sport style oya Rayon Sport kura style mukinyi
Ishure vuba 2003 kugeza 2009. Oya kugera 2011. 2011 ukagiye bakarekize bagenda nawe yo giye. Bagenda yagendeye muri bakarekize. Urumva? Uyu mugabo yitaje Captain Rick Nazinda. None zakoresha irebanga. Azire y'icyari cyo. Nina arakina mu kibuga. Kugana n'abakinyi akabwira match bagiye gukina. Eh. Urumva? Uyu mugabo mu byishimo by'abakunzi ba APR aho bari bongiye kugira gatima bya bindi twahangayikaga ngo rengo rumukinyi runaka ni discipline and discipline azikubana nazo ariko rero nayo ifite mujyanama izina ryo nyine rya yikubwira kari mujyana nyine azajya bagira inama ni inama z'igikoni inama z'umugoro w'ababyeyi kera wenye mujyanama hagaragira umutoza mushya wa Rayon akubwira ngo uyu mugabo eh ubaze gushaka bari bose bazi umupira bazi Nazinda Eric baramutinya eh baramutinya Nazinda ya Lyon Sport yadutsinze kimwe ku busa cya Magezi Jackson muri 2004 urunze yadu yadutsinze eh gabi fanape ni ikipe yacu urumva icyo gihe barongera uhura na APR muri 2008 urahari Tonese adutsinze igitego ariko nabwo Tonese Muhayimana eh ariko nabwo tutemera kuko twatsinze igitego biba mashe niho umupira wabaye umashe nabonye igitego cyajyaga mu izamu urumva Kabanga yabusimbutse umupira Webo Lawrence yaguye uwitwa Bokunga agenda agiye kuwongeza no kuguru ngo winjire neza ahubwo agukuramo harimo uburozi ariko umutoza amaze igitego kijyanaga mu izamu wowe ukoze ukuyemo Rene Ferrari yamusimbutse hagati w'uri igicucu undarumva ati sinarirebaga kubera iki iya yabonaga ari bari kujya hanze kumirwa ya dawa se ase dawa irashoboka muri football twe dutane gatoye iyo wabiritse umuntu we president ko yabujije abantu oya president yabivuzeho kuko bihari dawa irashoboka tawibaho tuyiha umwanya nagoya nago nje gushikariza abantu umuntu wese agira imyemerere ye kandi sinzi ko president nawe azakuramo abantu myemerere yabo buri umuntu wese ni ukwemera kwe ngo kuroga ni umuco ariko none ni umuco bitewe na gahugu oya no kuraguza ni umuco n'ese umwami yabaga utateye inzuzi yabaga afite ababitsi bitaga gushyira ngo bamuterere inzuzi bakamubwira ati dore hano ntuzahaje inzara igiye kuzahata iki bintu mwizigama ibintu gutya na gutya n'ese ubwo nitwe n'umukinyi ashobora kugira avuga ati kirenge cya kibumoso kitondere eh kitondere inyemereye umuntu n'ese nako ugiye ubona rukako wari wabona yinjiza amaguru yombi mu kibuga eh hago ugiye ubona abanza kumwe ngo eh eh iya ni ari matsinda gire ngo ugiye ngukwira ariko ari kwa moro moro bimubwiye nge numva ariko bari kwita oya nuko mworo mworo n'abantu bari taifa bikabirizaga noneho atamuza ariko ariye twamubwiye ko mworo mworo abaho taifa avuga ati mworo mworo yabivuga abantu bose bagahita ababwira ngo ni mutangaza uzi mworo mworo noneho abantu babinyita kandi mworo mworo ngo simuzi uretse kumwumva ariko yigeze akora ibikorwa bikomeye by'umupira umuntu witwa Ndizeye Aimé Désiré Ndanda nawe yabaye muri APR mu gihe kimwe na Captain Rick Nazinda. Kubera 2021 nibwo yagiye muri APR Football Club biba mu 2009. Yitwaye mu bikombe bya Sekafa 2. Captain Rick atwaye mu Sekafa 3. 3 zose APR ifite nizo. Niwe wazitwaye. Ubwo harimo n'amafinali nago ni byinshi. Yagiye akora. Harimo no kujya muri kimwe cya kabiri cya chaka yaye chaka ni cyo kimwe cyakabije cyaka winners urumva na kimwe cyaka cy'umunani cya Champions League ibyo sabareyo barabizi nago bajya babyemera bo basikaro bagiye matsinda gusa ne urya umuntu wese azapfa ku isero umukeba ari umukeba nagapfa kwemera wapera agiye mu matsinda nago ajya pfa kwemera ubucuruzi bw'intoryi ni ko bareyo bavuga aho nabo ari ugiye kubwira ati twagiye matsinda se wabatsindagira myobo ariko rero ari mumba bari nagaro kubatuka abari ariko baragukunda barabivuze n'abashuti banje n'abashuti banje umuntu witwa Mugabo Alex ubwo bivuga ngo arava muri APR ntago APR wabonye ibintu banditse nanye byantunguye ntago banditse Mugabo witwa Ndanda ya joining za APR niko banditse ariko ntago okay Ndanda uko tubizi ni umutoza w'abazamu ariko yabaye na team manager wa St George ariko team manager arahari Captain Nazinda Eric yabajyana muri management akajya ba director technique ariko ashobora no kumutoza umutoza abanyezamu kuko APR nabo yarabagize kuko yagize babiri yagize mugira Mugabo yagira na Haji Mustafa Haji
Mustafa Haji. Tugeze kuri Super Coupe. Super Coupe twitege mwiki? Twitege mu match iryoshye. Kuko niyo match ya mbere zabira mu bakinnyi baba bareyo n'abaperi. Twibanze kuri aperi nariyo cyane kivuturajwe gukerekeho. Mbere na mbere Super Coupe ikintu kigiye kubaho. No mupira udasanzwe. Ikipe zombi zaraguze ku mukunzi wazo. Mana yanjye umukunzi wa APR rumaze igihe atagaruka ku kibuga atemera imiyoborere yayo atemera abakinnyi bayo bari bari mwishyamba bose bikozeho nyabande nurunyiriri nimba kubwiye nzi abantu nka 200 banafunze groupe nshyashya reka da zatangiye gufundwa nayo mpamvu babwira mwikorere izanyu groupe nimujye muzintare ngo mujyeyo mushwishurizayo mukrizanyo ikipe igira amafani club menshi murapera ko no gufara nta nkunga ibikeneye iri hano nkunga ariko ikeneye inkunga y'amashyi mugire bisi zanyu muvuze mu gati twe tuvuye mu ishyamba turagarutse ni ishyamba zagarutse abo rero none byakubitaho n'umunyarwanda utaruzi by'umupira aho ari mwenyura hano hose kumva nta kindi kivugwa kuvuga transfer za APR abandi baravuga transfer za Lyon Sport kindi cyakabiri turashaka peri mu minsi irashaka gutegura match y'imyaka 30 izatumira ikigugu APR ko ngiye gukora APR day nta bya APR day bya APR day ni biki nta anniversaire y'imyaka 30 bya APR day bizabiza cyane twe dukora icyo bita gitinyiro week tinyiro week cyumweru cyose nkuko ami week y'uyumva eh hazabona za gahunda zo gukeba se muri ano wika wo gukeba ku buntu itinyiro wiki tuzafata n'abasirikare bagende bakebera ubuntu abatari ikebesha nabo tubagituba iyo service ku buntu silicon zizio ariko bamenye ko ari igitinyiro wiki yasha ku kipeli ya kigeshe guma no kugira n'abantu igende ikagaburira nk'igikoma bari kwa muganga ejo bundi urabibonye ko twabitangiye sura abarwariye kwa muganga shundi tuzaje gusura abafite ibimuga rwo mu mutwe ejo bundi basura abamugaye amaso nkatwe eh nange bangireho none se iyo rero ni tuvuga icyo bita iyo mugiye gusura ntago mubwa ngo mugiye gusura abaperi musura abantu bafite uburwayi runaka ntago ture baperi ntago ture baki bose turagira na Lyon Sport arije tuzayiremera mukuru abiza umwaka ushize muri gitinyiro nakubwiraga mukuru atwara ihamagaye turayibwira ati twe turakina match amikare nta mafaranga twishyuza ariko turagukenera nakantu ugende wishyura ideni ubu rero na cyo ufite ideni shaka kuza ejo katugaye tukine tukayiremera tukayibwira ati muri gitinyiro week mujye mudutinya ko ni note tuzifite tukaguterekera akanyenyeri transfer zarabaye Super Coupe waruyiki kwigaruka uvuga ko izabiryoshye. Izanye nakubwiraga izarangwa n'abafana bashya. Stade yacu ni ntoya ubwo firwa filimira ari ibiciro nishaka iterika kuri 5. Itike ya make. Ya make cyangwa 2 umupira ugiye kongera guhenda. Ariko ni match izaba ari indi yankurye max. Max hazaga umuntu. Ni match witwa Shibubu baramubwiye ngo hari ikipe yitwa Lyon Sport hano yo mukeba. Aravuga araseka cyane aravuga ati narinze mva muri Simba yanga itarantsinda. Ati nakiniye El Hilal. Twakinaga na El Merreikh tukayigaragura. Ati iyo kipe se yambwira iki? Ati fa kuwi dolari ryanjye fande yanyemereye riza kuboneka. Papiri ngo yishyura kugenda mbere y'iki. Buriya bwa buprime rero bwabaga bw'100,000 bwa bingahe. Ubu iyi match izajya bari derby ni prime ya miliyoni. Ubu Aperi ni yazamuye prime. Umfasha abana barimo bararirimba. Prime ni miliyoni. Wenda avuga ku iyi match gutsinda. Tugujwa kubita nka miliyoni n'abakinnyi 30 si miliyoni 30 si tugura gakinye kamwe ka Aperi. Hewe. Aperi yabonye umutoza Thierry Frogeur Lyon Sport ibona umutoza Yemen Zerfani. Abantu nyine baba ngo ni Zefania ntago ari byo ni Zerfani nashaka be Zefania byose z'abagore se bari tubakunda ninde ni iyi ekipe yatoranyije umutoza neza umutoza wariyo ngo ni umukerarugendo igikapu ngo gihora kizinze oya ni wapeli nawe uriya nawe mara nawe ngo niko nawe na wapeli niwe mutoza mwiza urebye kuri CV mutoza wapeli nawe uriya wariyo yewe n'umwungirije wapeli ashoko warushwariyo urumva uwungiriza akarusha wareyo mukuru none njya kuri za Constantine yatoje zo muri Algeria za Saoulan izo muri Algeria
Uretse uriya ko yatoje Elimeleke niyo kipe izwimo cyane ikomeye. Ni APR yabonye umutoza mwiza kurusha Rayo. Transfer ya APR imeze neza kurusha Rayo. Iyo ni kibuga. Oya, wabivuga ko n'umutoza ari ikibuga. Nyine umutoza we kuri CV arakakaye nago naho bahuriye nago bafata umutoza mu 50 hembwa 50 mil ufata ari umuderanye n'umwe wa 5 nago bigererekanya 1000 ni difference y'icya 10 cy'umwe. Umutoza wa Perez ajye mu 50 uwa Rayo 1500 n'urese n'umwe cy'icya 10 n'umwe wazigereranya wowe. Kuba abantu bahahira ku isoko rimwe. Umuntu azahahira muri supermarket Simba undi ahahira mu isoko Kimisagara vuga. Dere nago umva umwana mubi. Gute zeze nige wabishizeho. Nese umutoza. Ariko umutoza wabitanashira kugarikwa 50. Yabyo birahari. Eh. Nubundi na nuza yamugaritse. Nago Adiri yagiye yagiye ariko nuza taramugarika umugani ari ingingo ariko Beni Musa yahembwaga 8 ariko mwene data yahembwaga. Adiri yaramugaritse ugira kabiri. Nawe yamugarikaga mwene data ari ingingo. Ibyo bibaho. Mashami yabagaritse ahembwa bingaya agarika baperi. Ibyo mu kibuga ni ikindi. Turi kugana ku musozo transfer ukurikije uko zisa kakanya twitege transfer buri sezo zisa gutya cyangwa ahubwo bisa nkaho Rayon APR ziguze mu buryo bwo kuruhuka. APR yasize imyanya imubakinyi zatunguza kitsenwa abakinyi 27 muri abakinyi 27 izabisize imyanya 3 ayizabona ujegaje kuri flop iramanuye intwaro faze returi guterekemo ibitego. Ichimaka. Ubu rero ntago tunjye ngo ubonera abakinyi baguriranaga ngo baje ngo ubona Rayon Sports yakuyeho test. Baje kubona basanogo batarawure ngo test abantu bahuriye turimo tureme majigo yaje. Kare kuburagura umukinyuzi aperi yongeye yamanitse urwego rwayo Rayon Sports ntago zo kongera kuzana bya bintu bya test. Umuntu yizane ngo from nowhere arava ahantu nazwi afite CV. Agaragara ko hari ibintu yakinnye runaka hano runaka yakoze. Umutoza uzagayika kuri Super Coupe ntago bishobora kuzamutera pressure. Ya agomba kuzatanya na pressure nyine muri championa ku ikipe yatangiye igariko kandi hagomba kuboneka umwe muri babiri. Ya kuburyo ashobora no kubatomboye nka sezu ugasanga nka penalty ziwuye nko kuri juni ya gatatu zaba zizakina nkaho ngo bakongera bakamugarika peri itsinzwe itamwirukana. Urumva ni Rayon Sports nuko izahita imushyiraho pressure ubwo atuye umwarabu mwatuzane n'igipfurika. Ubushobozi bw'abatoza twabufatira kuri Super Coupe bizaterwa na match mikare mbere ya Super Coupe bazaba bakinnye. Ariko nibatabona ko imyiteguro ya bose irimo iragenda nabi ari APR Rayon Sports ntabwo bakabaye ubu ngubu bamaze nk'ibyumweru bibiri bari mu myitozo bageze kure. Ariko urabona ko bafite mu retari cyane. Kuko uyu munsi turi tariki 10 n'urwenda tariki 10 n'ebyiri yasigaye ukwezi kumwe bakeneye champions league uzatangira tariki 18 pressure yo kuri Super Coupe nishobora gutuma tour preliminaire za champions league na confederation ku makipe yombi APR na Rayon Sports bitewe niyatsinze cyangwa yatsinzwe itangira nabi ni test nziza ku makipe yombi ko zaba ari amakipe ya derby uza wakinye derby kandi ugiye gutangira gukina n'amakipe y'ibigugu bizaba isura nziza guye kwitegura champions league. Gushyirwaho kwa lieutenant colonel Richard Karasira muri APR football club bishatse kuvuga iki muri progression cyangwa se mu gukomereza aho yari igeze cyangwa se mu guhindura mikorere kuri APR. APR yari isanzwe ifite ubuyobozi bwiza bwabaga hafi ariko butari bufite umwanya ariko bazanye umugabo ufite umwanya sibyo nubwo n'abatari mwinshi cyane ufite umwanya ikindi cyakabiri agomba kuba umwanya wari ugukorera ikipe ikindi cyakabiri umugabo uzirya umupira pe ntago waba muri marine imyaka ingahe urwana no gusitaragura ingana ikipe n'impanuke urumva ukarira abana batukagera hariya ngo noneho ntibaguhe ikipe y'amafaranga usitara ku muneke ukarya inyokinyomoro urumva ntabwo urakabya ntabwo byashoboka kunanirwa kuyimanaginga ngo ubone intsinzi rwose ku ruhande mpuzamahanga ntago APR inyiteze y'umwaka ko izakora byinshi byiza ariko imyaka wa kabiri umwaka wa gatatu bazaba bakomanga kandi afite
strong staff yazanye mu ntazinda Eric nakubwiye ngo nta gusinzira Vice Chairman Regis Wise François Regis iby'amafaranga arabizi bya technique by'umupira arabizi ntabwo bazatumimanganya muri muri batutere forfe cyangwa se baturyimanganya dakumanze muri CAF afitemo communication umwese cyo wafirwafa eh aho hose ni ahoze ni imbaraga pe yongeyemo ni funguzo then tugana ku musozo ikipe ya Kiyovu Sport abamenyesha ari kugaruka ngo kwigana ikipe abari bashaka kuzatungurwa eh Kiyovu Sport bwana njuke mwene baringa Christophe azarimo arayubaka gake gake nubwo ayisenye bwe urumva ariko buryo umuntu akugaga tusenye urw'umutiza umuhoro kamurebera neza ko arusenye neza ntazagira ikindi sigara arimo aragura ku isoko ariho yazanye umutoza w'umunya w'umugereki ngo abakinnyi ngo ariko ngo bazaba bambare ku mudakubitwa reka Kiyovu Sport iyo ibiza kubumaramo babakinnyi bayo na ba Bedi na ba Mabure kongera merema nziza iri kuba ikipe ikomeza atakaza ariko izume nawe uri kuzatangira zero ubona ko isenye ibintu byinshi cyane ariko nagari ikipe mbi nanone mbakinnyi numva ishaka kugura nabonye uwo wita ngo Haaland uvuye muri championnat ya Liberia championnat iberamo betting gusa ngo yatsindaga ibitego 17 urumva rero aho ngaho tukaturebe Kiyovu Sport rwose bwana Juvenal na Regis Sanzarume turebe niba bazakora kuko bagiye gukina n'ibigugu bibarushije ibintu byinshi aba banyamahanga bari muri APR Lyon Sport bafasha umwanya twita ko baro abakinnyi b'abanyarwanda birahisura yihe ikipe y'ugwa amavubi aho rero niho ndiriri igihugu cyarangiye none se niba Lyon Sport izakinisha bane nabo ba defenseri APR igakinishamo bane batatu muri bane urumva baba defenseri abataka se bazavaye n'abamediateri none bazakina ikipe y'igihugu bakinaga mu Rwanda tubigenze nk'uko twabigenzaga akaba mbuyu mukongo mana ariko none zagura abakinnyi bakina nationale ba Lyon Sport bizanye bose bakinye nationale ni ba Runa twavugaga ni ba Bedi urumva ni ba Kapamba urumva ni ba Ifunga babazayirwa bakinye nationale urumva ni Charles Bale urumva ni tetari no munyezamo bose n'abantu bakinye nationale wajya ba peri bose bakinye nationale kugusura ngo yatuzahande ubwene gihugu kandi zo kipe nkuru bose zajya guba ba Kalume ba Kiyovu Sport ubwene gihugu amavubi mu mazi abiri bari mu mazi abiri ubwo ushatse iyo nkuru wayandika ati ni nayo nkuru kwanze ni nayo nkuru amavubi bari mu mazi abiri kongera abanyamahanga kwa Lyon APR amavubi mu mazi abiri kuko yo tawuri mu kuyarebera yabuze ubushize nijya bikorwa kubivuga navuze amapfubyi abaho nk'ikipe y'impfubyi n'umwana w'impfubyi utagira nyirawo aburi umurebera ubu yabuze kivugirwa ni njye uri mu kuvuza iy'abandi avuga ati nyamara abanyamahanga mugize barindwi ni benshi murakabije bakambwira ati asigaho twari tubakumbuye wowe muranga abanyamahanga ubwo rero natwe mafubi ya ku isoko manuke France deuxième division ya Belgique première division ya Morani troisième division deuxième division na première division bariyo je muri Portugal ukore mwiko ureba bakiranaga nanje ufata miliyoni 10 z'idolari umuntu ukubita miliyoni y'idolari amanuka atsinda ibitego abatoto bazamuka ibicu none abafana bagaruka kukivuga none se stade amahoro tuzajyana mu bavuga adakomeye stade zajya mu 40 cyangwa 4 na 5 urumva 4 na 5 umuntu yaje yishyuye avuga ati vubira iraterekamo igitego tu abagabo bano barizwe baraniwe gutera amadaba yatera kubera ibyishimo uzi abantu bose bateye amadaga atetetsinze igitego bahita abana bari bahita bagatete uzi bagatete bavutse cyangwa 2023 wowe abiyise bamakase hari unabonye wabaye umuhanzi abuze abiyise bamba ubu ngubu yise bayifunga ubuge kwita nde njewe niho dusoreze nje nitwa apam uzi ryanje njyewe iryanje oya buretse iryanje hari izina nakunze ryaba bakinnyi barimo hano muri Lyon APR ndayavanga yo njyewe nitwa Shaibubu ariko Shaibubu tuzamushakira na Shaibubu oya njyewe ni Shaibubu na Shadibu banza mu ifunga ifaso
buriya Shaibub ifunga ifaso ugiye nubwira abakunzi ba banuzingi eh Shaibub eh na Shadibu ako bakora couple nziza iyi couple bitabiryoshye kigeze Shaibub baresha n'ukuntu Shadibu baresha kandi nabana ba Islamu bajya baganira bakoresheje icyombo yore na kagabo gadasumba na kandi mu buri karabaye mutanga sagire kagushire cyane wakoze cyane wakoze ikiganiro cyiza cyane waduhaye ubwo abantu bakirebye nizere ko nawe waryohewe biranashoboka rwose ko mutanga zaje uzaje umuntu akenshi hano kuri Connection TV ari kuduha ubunyonyoko unyonyoko si ubusobanuro mu kigande wakoze kandi wakoze cyane nawe Max je nitwa Jado Max Olivier Shaka yari kuri kamera niwe watumaga aya mashusho muri kureba sa neza abagiraho à la prochaine occasion. Ciao. Ça va.